Ibintu byakomeje kuba gaterera nzamba hagati y'urukundo rwa Sentore Lionel ndetse na Aline. Uyu nguyu mwamenye muri filime y'uruhererekane yabamenya nka Bijou. Ibintu rero byatangiye bivugwa gake gakeya, ariko uko iminsi ikomeza kugenda yicuma niko inkuru yakomeje kugenda ifata indi ntera, ndetse n'ukuri kumwe na kumwe kwagiye kugenda kujya hanze. Amakuru yose twagucukumburiye hari byinshi cyane ufite kukugezaho ahangaha muri iyi nkuru birebana n'itandukana byeruye hagati ya Lionel Sentore na Aline ariwe Bijou. Ndagusuje ariko mbere ya byose nkwifuriza kugubwa neza mu byo urimo byose, aho waba uherereye hose, abari mu Rwanda cyangwa se muri East Africa, Afrika muri rusange cyangwa se no ku isi yose, hirya no hino Kigali Top wadukurikira. Ni byinshi cyane rero tukugezaho ahangaha, tugusaba gukora subscribe kugira ngo ujye ubona n'ibikurikira byose tujye tubana mu biganiro bitandukanye njyewe Leo Willis. Inkuru rero yakomeje kugenda ifata intera uko bwije uko bukeye. Bijou wo muri bamenya muramuzi n'umustar, reka twifashishe iri zina rya Bijou kubera yuko ni ryo mumuziho cyangwa se abantu benshi bamumenyeho. Usibye yuko kuba yaramenyekanye muri bamenya, yagiye akina no mu zindi filimi harimo nka Stimate, indi murayizi ca kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse no kuri YouTube channel ya Zacu TV. Hari n'izindi filime yagiye akina, ariko wenda izo navuga zatumye aba icyamamare ni bamenya ndetse na Stimate. Rero nk'uko nabikubwiye, inkuru zose zagiye zikomeza kuba agaterera nzamba. Lionel rero we muramuzi yuko ari umugabo we mu minsi yashize, ariko kugeza ubu ngubu navuga yuko atari umugabo we. Lionel uyu nguyu utuye mu gihugu cya Belgique ku mugabane w'u Burayi. Mu hashyira ukwezi kwa mbere k'uyu mwaka turimo nibwo ubukwe bwabaye, ariko nyine buba hatavugwaho bitavugwaho rumwe, ndetse no mu mafoto yari arimo asohoka n'amavideo bari gukora ubukwe byari ibintu by'ibicika bitari kuvugwaho rumwe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Bijou ushinjwa kuba afite yarashakanye na Lionel atwite, ariko kugeza ubu ngubu numbaze ntago atwite. Byavugwaga ko atwite inda y'uwitwa Jimmy uyu nguyu akaba atuye i Rubavu ku Gisenyi. Bijemo bite rero Bijou bivugwa yuko yagiye agwa mu mitego yagiye yereka Sentore Lionel yuko Bijou bidashoboka, ariko bitewe n'urukundo Sentore yakundaga Bijou aremera biraba. Mbere ya byose Sentore yari kumwe n'umukobwa bakundanye aho yabaga muri Belgique, ariko ngo baza gutandukana bitewe n'uko ngo Sentore nyine atiyaminiyaga ku bikorwa by'abagabo. Nyuma yuko nyine bimubayeho ibyo ngibyo, nibwo na Bijou nawe yaratandukanye n'undi musore kuko yaranabipostinze mwagiye mubimenya. Baza guhura baramenyana, bituma buri umwe agenda yomora ibikomere cyangwa se ibikomere undi. Bamenyanye batyo barakundana. Ubwo bakundanaga rero mbere yuko babana, kugira ngo Lionel be confirmed yuko Bijou amukunda, yamukinnye agakino ubwo yari muri Belgique. Afata umutipe amwishyura amafaranga ngo agende ajye muri Nigeria ahamagare Bijou. Abakobwa b'i Kigali cyane cyane abasore Queen murabazi, Bijou kumva yuko ari umudiaspora uri mu gihugu gikomeye nka Nigeria hano ku mugabane wa Afrika cyangwa se n'abandi muri rusange, ku niyo bumvisha umuntu uri muri diaspora bamwakirana yombi, niko Bijou yahise afata rutemikirere ajya mu gihugu cya Nigeria, bitewe n'uko nyine uwo musore yari kumwishyura buri kimwe, ariko byose biri ku ikofi yande ya Sentore Lionel. Niko rero yamugerageje
umutego bamuteze uza kumufata umutipe bari ba kodesheje nyine ari we Lionel yari yakazi ndaje muri Nigeria ayakira biju neza ndetse amuhana happiness nyuma ya happiness afata n'amafoto bari kumwe byose bari gukora ni igikorwa cy'ibyishimo nyine cy'abantu bakuru namwe murabyumva arangije umutipe ko diru yari yarangiye arapostinga ashyira kuki ashyira kuri stati ya WhatsApp Senore araza akora icyo bita kabushoni amasuka kabushoninga ahita yoherereza biju biju agwa mukanararira ndetse yumva arasebye arangije aramutakambira mu bwatu mbabarire naguciye inyuma ariko umbabarire rwose nanjye sinari nabigambiriye narohejwe nabyohejwe ati n'ikimenyimenyi baze mama wanjye ndagukunda arabizi biju ahita ajya kureba nyina abwira nyina ko story meze amubwiza ukora mu bwati Senore nakuvugisha umukwanjarike gutya na gutya niko nyina yabigenje kandi urabyumva yuko umubyeyi atasenyera umwana we n'udutego twinshi cyane biju agiye agwamo bivuri adasobanura Lionel niba yararekuye inshuti zimwe na zimwe zigiye zitandukanye yagiye abana nazo zigiye zitandukanye z'abatipe akagenda mucemba mucenga gake gake Lionel ibyo byose ngo yarabibonaga ubwo rero Lionel yazaga gukora ubukwe bitewe n'uko yari yamaze kugira guti ubwo ndi kwihuta kugira ngo tugere ku ngingo nyamukuru sibye yuko nibyo na byinshi nzagutegura ikindi kiganiro nibwo Lionel yavuze ati unateguye ibintu byinshi nishyuye amasari nateguje abantu gutya na gutya ati reka ngende gukora ubukwe bitewe n'uko rero iburayi muri biriya bihugu kuzana undi muntu mutasezeranye mu mategeko kabonero mwaba mwarasezeranye imbere y'Imana bitajya byemera Lionel yaraje akora ubukwe imbere y'Imana cyangwa se mu rusengero ariko niyakora igikwe mu rukiko ngo bafate ku idarapo babirahirira imbere y'amategeko ibyo yarabizi yuko umukobwa atazaba yemerewe kumujyana hehe muri Belgium mu Bubiligi nk'uko nyine ariho aba hari abantu rero bibaza ati se kuki yabikoze ariko ibi ngibi Lionel ikigaragara cyo yabikoze abigambiriye kubera yuko yararebye aravuga ati narahombye n'ubundi nishyuye amasari nishyuye tiketi y'indege byinshi narahombye byararangiye ati ariko nanjye reka nikusanye basi babone yuko ndi umugabo nibwo rero yazaga igikwe kiraba kibera hehe mu rusengero rwanjye rwa Pasteri Antoine Rutayisire bivugwa yuko bamwishe miliyoni kugira ngo agire gute abasezeranye Antoine Rutayisire yarabasezeranyije nubwo mu mategeko batigeze basezerana rero nyuma yaho Lionel yaragiye yaje gusubira hehe i Burayi bitangira kuvuga yuko batandukanye Lionel yaje kubazwa niba ntibeshye umunyamakuru Chita Julius nyiri Chita Magic TV aramubaza ati amubaza nyine ku byerekeranye nabyo aramuhakanira aramubwira ati wapi nabo twatandukanye ariko nyine byarukuyobyugurari kugeza ubu ngubu biri kuvugwa yuko byemezwa n'inshuti za hafi z'aba bombi yuko bamaze gutandukana biju atagifollowinga ndetse Lionel kuri Instagram ye ndetse n'izindi mbuga ariko bitewe n'uko Lionel yamukundaga we aramufollowinga rero inkuru zikomeje kuvugwa yuko kugeza kuri ubu ngubu biju ari muri gahunda yo gukora igikwe n'umutipe witwa Jimmy wa hehe wo ku Gisenyi i Rubavu
ngo imyiteguro igize gute irarimbanyije. Ayo niyo makuru ahari gutandukana byararangiye na Lionel kubera yuko ari muri relationship n'undi mutipe, kandi bivugwa yuko bafitanye gahunda takuka yo gukora ubukwe. Ari nabyo rero abantu bakomeje kugenda bibazaho inkuru y'abagaterera nzamba bavuga ko Bijou adashobotse kubera yuko iyo atandukanye n'umusore ako kanya uhita umubona ari kumwe n'undi. Bigaragara yuko Bijou aba afite undi mutipe ati ndetse kuri wa wundi ndetse utari umwe ndetse batari babiri, kuko ngo bivugwa yuko abafite benshi. Bimaze kugaragara yuko Bijou ashobora kuba adashobotse kugeza kuri ubu rero niyo nkuru ihari iri guterendinga kuvugwa hirya no hino kandi maze iminsi. Ariko n'ubundi navuga yuko iyi nkuru yahereye kera by'ukwebwe na Lionel bikivugwa kugeza kuri ubu ngubu rero bikaba ari uko nguko byifashe. Ni byinshi cyane tuzajya tukugeza hano kuri Kigali Top. Wowe kora subscribe kugira ngo ujye ukurikirana amakuru nk'aya ngaya. Niba ushaka kubonera amakuru ku gihe jya udufollowinga ku mbuga zitandukanye Kigali Top. General Hero Willis, makuru y'imyidagaduro. Tuonane katika mazungumzo mengi.